bakabagaho impetso zirya birirwaga bararika abantu ngo muze muduhekere bakabuza abantu guhinga ariko ubu dufite mbirasi mu murenge ngo umuturage ubunaganye ikigo kimari bampa amafaranga ubunda yakoresha mu buhinzi yovagino ugiye nk'ahandi hantu bashoboraga kumenya ko uruturutse ku Gikongo ariko ubu ntatandukaniro y'abanyagikongoro n'abanyarwanda abandi cyangwa mu mijyi kuko twicaye neza tumeze amadepite amazu meza asobanutse Nyaruguru indakikirwa intambwe imaze guterwa sagaseshwa rumuri ahubwo bigaragarira buri wese mu nkingi zose Nyaruguru igeze heza ubukungu buri kuzamuka cyane aho uyu munsi ubuhinzi bw'icyayi bugeze ku rwego rushimishije ndetse akamaze kubaka inganda eshatu zigitunganya ubuhinzi kandi bwanatejwe imbere hatunganywa ibishanga bihinga ibirayi n'ibigori ibyafashije benshi kwivana mu bukene bahinga bakihaza bagasagurira n'amasoko iyo kimaze gutunganywa rero abahinzi tukabasobanura uko bagenda bagihinga mu buryo bugezweho tukabafasha kubona imbuto nziza tukabafasha gukomeza kwita ku bihingwa byabo kugeza igihe byereye tuba dufite n'inshingano yo gufasha abaturage kubona isoko ry'ibyo bahinze nibyo rero biteguye kubona umusaruro icya mbere cyo turabasaba kuwufata neza kuko twabubakiye ubwanikiro ubwo kuwanikamo kugira ngo twirinde ya ndwara y'uruhumbu hanyuma ikindi twabafashije ni uko bari abahinzi bafitanye amasezerano na PAMU ndetse bakagira n'amasezerano na Africa Improved Food ku buryo twizeye ko umusaruro wose uzava muri kiriya gishanga kandi witaweho guhera igihingwa kugeza usaruwe twizeye ko abaturage bacu bazabona isoko ryabo kandi biri mu nzira nziza nta kibazo gutunganya ibishanga ndetse burasi ibishanga gusa ndetse no gukora amaterasi kuko dufite imisozi ihanamye mu karere kacu ka Nyaruguru gutunganya ibishanga byongera umusaruro ku buryo buriya dufashe nk'urugero nko ku gihingwa cy'ibirayi byabaye hafi kwikuba gatatu ku buryo nko ku birayi ku hantu hadatunganije twajyaga tubona umusaruro ungana nka toni 11 kuri hegitari ariko ubu tugeze ku mpuzandengo ya toni 25 kuri hegitari ndetse hari n'aho tugeze kuri toni 30 nk'uko wari ubimbajije rero mu by'ukuri akarere kacu gafite ibishanga bingana na hegitari 914 muri hegitari 914 tumaze gutunganyamo hegitari 512 tukaba dusigaje hegitari 402 zidatunganije ariko mu kubitunganya bigenda bijyana n'amikoro y'akarere ndetse n'ingengo y'imari igenda iboneka kuko nko muri uyu mwaka w'ingengo y'imari wa 2020-2021 tuba turatunganya hegitari 120 nibyo rero agaciro ko gutunganya ibishanga turi urugero rwiza rwo kubivuga akarere kacu ka Nyaruguru kazakomeza gukora ibishoboka byose ku buryo za hegitari 402 zidatunganije navugaga ndetse n'ubuso bukorwaho amaterasi buzakomeza kongerwa dushingiye ku mikoro y'akarere mu ngengo y'imari y'akarere ariko kandi dushingiye n'uburyo dufatanya n'abafatanyabikorwa kuko nk'ubu hari igishanga kiri muri rusenge kizeze kuri hegitari 80 kigiye gutunganywa dufatanyije n'umufatanyabikorwa PAM ku buryo tuzakomeza kugenda dufatanya n'abafatanyabikorwa b'akarere ndetse twunganana n'ingengo y'imari y'akarere tukagera ku kigero gishimishije cyo kuba ibishanga byacu byose byatunganije no gukomeza gufasha abaturage kubibyaza umusaruro ku kigero cyiza bikakura mu bukene ariko kandi tukihaza no mu biribwa tugasagura n'amasoko mu bikorwa remezo Nyaruguru uyu munsi ni nyabagendwa ibitandukanye n'uko byahoze mu minsi yashize kaburimbo irava Huye ikarambagira Nyaruguru yose inyuze mu murenge wa Rusenge Kibeho Cyahinda Nyagisozi ndetse na Ngoma kaburimbo twarayibonye nziza igaragaza n'iterambere ry'akarere ibyohoje ubuhahirane mu baturage batuye akarere ka Nyaruguru uyu muhanda waje wunganirwa n'indi iri kubakwa nayo ya kaburimbo iyi mihanda ya kaburimbo yindi izaca mu murenge wa Munini igere Remera mu murenge wa Busanze ku mpaka w'u Rwanda n'u Burundi ndetse n'uzahuza Nyakibande mu karere ka Huye na Maraba mu murenge wa Nyagisozi ya tuvuze ku muhanda mbere yo kongera icyo muvugaho uzagira icyo tumarira nabanza hashimira ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu ku isonganya kwa Perezida wa Repubulika waduhaye umuhanda muremure ureshya na kilometero 66
umuhanda wa kaburimbo uzakorwa mu buryo bwiza ku buryo rero mu izina ry'abaturage b'akarere ka Nyaruguru twanze tugashimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika duhaye umuhanda wa kaburimbo. Ikizadufasha rero nk'uko mubizi imihanda yoroshya ubuhahirane umuhanda uzana ishoramari. Ikindi hano muri Kibeho murabizi ko hemejwe na Kiliziya Gatolika muri Afurika hose ko ariho habereye amabonekerwa, bivuga ngo hari ubukerarugendo bushingiye ku iyobokamana busanzwe buhakorerwa ariko wabonaga butari ku rwego rwabwo ugereranyije n'uko ibikorwa remezo bitari bihari cyane cyane umuhanda. Hari abantu batekerezaga kuva mu mihanda yose baza gusengera Kibeho cyangwa se baza no kuhatemberera kugira ngo bamenye amateka yaho, bakabangamirwa n'uko umuhanda udatunganyije. Umuhanda uratunganyije, umuhanda umeze neza, turafite icyizere ko rero twajyaga twakira ubundi abantu bari hagati y'ibihumbi 500-600 ku mwaka baza gusura Kibeho, turateganya ko abo bantu baziyongera. Amashanyarazi uyu munsi abayafite bageze kuri 93%, ibigaragaza ubudasa muri Nyaruguru. Dore ko mu mwaka wa 2011 Nyaruguru yari kuri 1% by'abaturage bafite amashanyarazi. Donald Nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame yaratigejeje kuri byinshi kuko ubona amashanyarazi no mu cyaro arahari, navuga nko mu mudugudu naho arahari. Barakora ibyuma, wajyaga gusudira ukagomba kujya Butare, ukagomba kujya Kigali, ariko ubu ngubu hano barasudira inzugi bakingishaga biriya by'imbaho, urabona hano ni za mitarike. Uje navuga ngo amashanyarazi nta kintu yatugejejeho. Amazi meza agera ku baturage ndetse Nyaruguru hubakwa inganda ebyiri zitunganya amazi ziri ku rwego rwo hejuru, rwaba urwa Nyabimata ndetse n'urwa Kivu ruzwi nka Nyungwe System. Mu ishoramari Nyaruguru yubatse isoko rya kijyambere rifasha mu kuzamura ishoramari. Isoko rya Kibeho ryajyanye no kubaka gare igezweho ngo abagenda Kibeho ngo babone ahantu heza ho gutegera imodoka. Mu mibereho myiza uyu mwaka Nyaruguru yibanze mu kubaka ibyumba by'amashuri no kugabanya ubucucike mu mashuri no kongera ireme ry'uburezi. Mu buzima hubakwa poste de sante zunganira amavuriro 7. Akarusho k'ibitaro bya Munini byuzuye bitwaye akayabo ka miliyari 9. Ibi byitezeho guhindura ubuzima bw'abatuye akarere ka Nyaruguru babonera serivisi z'ubuzima hafi yabo. Ni byasabwe n'abaturage b'akarere ka Nyaruguru babisaba umukuru w'igihugu, kuko mubizi rero imvugo y'umukuru w'igihugu niyo ngiro. Ababyubaka bari gukora amanywa n'ijoro kugira ngo ibyo bitaro birangire. Icyo bizafasha abaturage b'akarere ka Nyaruguru, nk'uko mubizi ubuzima ni ingenzi, rya terambere ryose twavugaga rigerwaho kandi rigashoboka kubera ko abaturage bafite ubuzima. Yimba hari uwajye washakaga kujya mu bitaro yenda bya CHUB bihuye kugira ngo bajye gushakayo serivisi yenda zitabashaga kuboneka ku Munini bitewe n'ibikorwa remezo bihari by'inzu abaganga bahari bakoreragamo. Ntekereza ko ubwo ibikorwa remezo bimaze kuboneka, inzu imaze kuboneka, inyubako, bizanajyana no kubona abaganga bazobereye bo gufasha abaturage bacu. Ugize ikibazo rero akarwara azabona serivisi z'ubuvuzi hafi, ariko kandi atanarindiriye no kurwara. Dukeneye no kujya nyine ku rwego rw'ibitaro kureba uko ubuzima bwacu buba buhagaze, atari uko twageze aho twarembye, ahubwo umunsi ku munsi tukajya gukoresha check-up kugira ngo tumenye uko ubuzima bwacu buhagaze. Gahunda ya VUP ikomeza kuba ku isonga mu gufasha abatishoboye kwivana mu bukene. Abatishoboye barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi barubakiwe ngo bature neza. Uko kuzamura imiturire kandi byanageze no kubaka imidugudu ntangarugero, maze abatuye Yanza, Gorwe, Ngeri n'ahandi harubakwa bigendanye n'icyerekezo cya Leta y'u Rwanda. Habagaho impetso ziriya birirwaga bararika abantu ngo muze muduhekere bakabuza abantu guhinga, ariko ubu dufite mbirasi mu murenge. Ndi umuturage ubu naganye ikigo cy'imari bampa amafaranga ubu ndayakoresha mu buhinzi. Iyo wavaga ino ugiye nk'ahandi hantu bashoboraga kumenya ko uruturutse ku gikongo, ariko ubu nta tandukaniro
y'abanyagikongoro n'abanyarwanda bandi cyangwa mu miji kuko twicaye neza tumeze amadufite amazu meza asobanutse.